Amababi yacyo akurura CO2 cyangwa se gaz carbonique ivuye mu kirere, maze icyo giti kigahindura iyo myuka mu ntunga kimera zijya kubaka uruti rwacyo, imizi n'amababi. Ibi kibikora icyarimwe kirimo no kohereza hanze ubundi bwoko bw'ikinyabutabire cyitwa oxygène kijya mu kirere, ari naho tugikura tukagihumeka, kubera ko umubiri wacu uragikeneye kugira ngo dukomeze kubaho. Ibi mvuze byitwa photosynthèse. Ubu ni uburyo ibimera by'icyatsi kibisi byifashisha urumuri rw'izuba mu mibereho yabyo. Ikindi, iki giti nacyo kirarya. Ibiryo byacyo kibikura mu butaka. Gikoresha imizi yacyo kigakurura intungakimera ziba mu butaka. Mu butaka haba harimo ibinyabutabire bifite ubushobozi bwo gutunga ikimera. Ni ibinyabutabire birimo fer, magnésium, azote, potassium, calcium, phosphore n'ibindi. Ibi byose imizi y'igiti ibinyunyuza mu butaka, bikakijyamo, bikagitunga. Iyo icyo giti kiguye rero kikuma, kikabora, cyangwa se iyo amababi yacyo ahungutse akuma akabora, ibinyabuzima byo mu butaka birya icyo giti cyaboze, bikagihinduramo izindi ntungakimera zitunga ibindi bimera. Ibi nibyo bita la minéralisation. Mu gihe ibi byose birimo kuba, wa mwuka wa carbone uba ugenda usubira mu kirere buhoro buhoro. Uru ni uruhererekane rubaho iyo igiti kitabangamiwe n'icyo ari cyo cyose, iyo kiretswe kigakura, kigasaza, kikagwa, kikabora. Ikibazo gihari ni uko abantu babangamira cyane uru ruhererekane. Twongere dufate urugero rw'igiti kimwe. Uko ibiti bitemwa ari byinshi, niko igikorwa gisanzwe gikorwa n'ibiti cyo gukurura dioxyde de carbone bisohora oxygène kigabanuka. Murabyibuka bya bindi twavugaga by'uko ibimera by'icyatsi kibisi byifashisha urumuri rw'izuba mu mibereho yabyo, photosynthèse. Iyo ibiti bikurura uyu mwuka wa carbone bigabanutse rero, biba bivuze ko uyu mwuka uba mwinshi mu kirere no mu butaka, kubera ko ibiti biwukoramo ibyo kurya biba bitagihari. Iyo aya mashyamba atemwe noneho agatwikwa, noneho ubwo biba bivuze ko wa mwuka wose uhita woherezwa mu kirere. Ubundi igiti ni nk'ikigega cya carbone, kiba cyarayikuruye muri cya gikorwa cyitwa photosynthèse. Iyo ugitemye ugiye nko kucyubakisha, ya carbone cyakuruye igihe cyari kigiteye ku butaka ikigumamo, ntaho ijya. Ariko iyo ugicanye cyangwa se iyo ugitwitse, ya carbone irazamuka igasubira mu kirere. Nko mu buhinzi, iyo abantu bamaze gusarura ibigori cyangwa se amasaka, ibigorigori cyangwa se ibikenyeri, hari ababisasiza ikawa. Ahangaha nta kibazo cya carbone, ibigumamo. Ariko iyo ubitwitse, carbone yari ibirimo ihita isubira mu kirere ikacyanduza, tutibagiwe ko gukura ibimera ibyo ari byo byose ku butaka.